No, ariko umushumba yarabimbwiraga. Yes. Umushumba yarambwiraga ati ufite Imana ikomeye cyane. Yego. Ati ufite Imana ikomeye uzagera kure hashoboka. Yeah. Rero mbonye ibyo bintu mitavuga ati ibintu bya bintu pastor yambwiraga. Yeah. Ndi hano mu Rwanda mu minsi biri mbona ndi mu Bwongereza. Utarigize ubitekereza. Ndavuga ati muri iki gihugu umuntu nkanje. Yego. Ndajya gucuranga Rwanda Day abantu bacuranze muziki mbere yanjye ntaranabaho. Banarenze bacuranga ndeba nkunama nkavuga ati ndavuga ni bwa buntu bw'Imana burya Imana ntakidakora. Ndi Manchester ntanavuze ntago bishoboka ibi bintu. Nongeye kuba ikaze mwese mudukurikiye muri hirya no hino ni Jackie Flower muri kumwe nkuko bisanzwe mbanje kugusuhuza wowe uri mu gihugu cy'u Rwanda mu nkengero zacyo ndetse no muri diaspora mwese tubahaye yambu cyane Imana yo mu ijuru ntigahume kubagira neza mumwe mubana natwe kenshi uyu munsi rero tujya tubabwira ngo tubazane abantu batandukanye uyu munsi ntabwo tubabwira ko tubazanira aba DJ abahanzi abantu batandukanye benshi nkuko mwajya mubibona ariko uyu munsi none twabazaniye umu battle harya babita battle abantu bakubita ingoma umu papa ukubita ingoma w'umuhanga cyane wanambutse imipaka reka rero ndige kubatera amatsiko ntamuvuga cyane reka muhi kaza atangiye twibwiye tuguha ikaze mu studio zacu eh murakoze nongeye kubashimira Shilo TV kuba mwanumiye mwakoze cyane ndabyishimiye eh banyita ndayo Patrick ariko aka akuhanzi banyita Papy niko kazina bamenyereho atubwiye ko bamwita ndayo Patrick ariko abantu benshi bamuzi kuri Papy nkuko mumubona aha imbere afite ibyuma babita drum yego ese mu kinyarwanda ndi ibintu byo byitwa gute bahaja ni ingomara cyangwa ni ingoma bura za ngoma bakubita mu kinyarwanda bazita ningoma ningoma yego ibi nabyo nizi bari ingoma bo ningoma mu kinyarwanda niko twazita ariko mu rurimi rw'amahanga ni drum yeah nkuko mwa yababwiye ko kwitwa Papy ku mupira wiwe wanditseho orchestre imanzi ni numwe mu bantu watwerekaga gato abantu badukurikira tukareba okay. Wenda Papy watangira bibwiye abantu neza badukurikiye. Papy ni muntu ki ese ni umusore ni umuntu ki ahubwo tuvuze orchestre imanzi nayo kayinyuramo gato. Eh njewe nago ndu umusore ndo mu papa mfite urugo mudamu n'abana batatu. Nkaba ndi president w'iyo orchestre bita imanzi. Nayishinze muri 2013. Bo hari impamvu yuko kugira ngo nyishinge ntanjye ubwanjye sinari nzi ko nari mfite impano ntabwo nari nzi ko nyifite ahantu byahereye kugira ngo nshinge orchestre imanzi nge nari umucuranzi wa Migo François Chouchou ari nawe ni data wacu nyonkle wanjye niko nabyita nge ufite nandi muri orchestre iwe nk'umutekinisiye ntabwo nari nzi ko gucuranga ingoma mbizi cyangwa ngo kuririmba mbizi ariko please ko twabanye turi aho ngaho yanjyanye i Burundi tugiye mu kazi eh tugeze i Burundi biza kugeraho asubira i Burayi asubira i Burayi twa turi kumwe na banda aho ngaho twese turi hamwe asubira i Burayi abacuranze tuguma aho ngaho hano twa turi gukorora twa turi gukorera sorry barafunga bafunze turicara urumva tujya muri chômage tugiye muri chômage abacuranze ati tugomba kujya gushaka akazi ko gukora urumva nako twaguma mu gihugu cy'amahanga tudacuranga tutagira gute turagiye tushaka za hantu tugera hano dusanga bande yahacurangaga yarayihavuye barangije baratubwira ati se namwe murabacuranze ati turabacuranze ati se muririmba ikinyarwanda abantu turumwe bose ni abakongomani ninge munyarwanda umwe wari urimo ati rero kugira ngo tubahe akazi hano abantu basohokera hano ni abanyarwanda nimba muririmba indirimbo z'ikinyarwanda turabaha akazi aba kongomani ni abantu batajya ni batutrafu ntibajya bahakana ibintu byose aravuga ngo turabizi eh bahita bavuga ati ngo nta kibazo tuzacuranga barangije baratubwira ngo rero ngo ejo muzaze ngo mukore ngo kwa gato byari nko kuwa mbere ngo kwa gatanu muzaze mutangira akazi nimba indirimbo z'ikinyarwanda muzizi kandi ari umunyarwanda wenyine ni umunyarwanda arurimo nibwo bwa mbere sinari nzi kuririmba sinari nzi gukubita ingoma tuba turagiye abacuranzi abarurimbye baratubwira ati rero nubwo tuzicwe n'inzara hano ariwe munyarwanda dufite no yatubura akazi ahubwo turakwica
ubyango byemere ingoma urayivuza uraririmba ndavuga sindabihera ikintu ariko ikintu nashatse kuvuga ufite impano impano y'umuntu imubamo burya muziki ni ikintu kitarya ruswa iyo kikurimo ufite kikugaragara imbere y'abantu ko ukizi iyo utakizi niyo wagiha ngaha kikugaragaza imbere y'abantu ko utakizi rero kumbi ngewe ni ibintu byari bindi mbo ntabizi none ari ibintu naje no kuvumbura ngiye kintu rya kinamfasha cyane hari ukuntu mvuza ama partition mu kanwa navuza partition mu kanwa umuntu yabyumva kumva ni nk'ingoma ndi kuvuga kandi ntari kuzikina rero iyo niha ama partition kumva ari kunzamo ntajya ku ngoma nabikora umuntu yabyumva none sinzi ukuntu navuze mu kanwa ngiye ku ngoma twatangiye ama repetition kuziko ngo amutipe ari n'umubateri ba papi aho ngaho umuntu ashaka kwibaza ngo partition Niki akaba ni passage gute mu kanwa ubivuza gute nkunshora kuvuga urumva rero yuvuze gutyo deja uhita wumva ni ngo muvugije semba uvugije hari abantu batazi icyo kintu ubu wenyine niha inuza niha tinuza repetition zije mu mutwe nkumva passage ije mu mutwe rero nayi pratika ku ngoma ugasanga ya mpano nubundi bigahora na ya mpano yanjye mbona bije gutyo ndagenda ndarepeta ndaririmba umuso kujya kuririmba ndagenda ndaperforming yego ntibyari neza ijana ku ijana nkuko nk'umuntu rusanzwe ubikora ariko mwemeye ko mubikora nk'abanyarwanda yes twaragiye turakora boss arishima aravuga ati yego ntibiraza neza ariko barishima abantu bahita bavuga ati nureba ko warufite ikintu kikuri mutabizi yeah. Ndumva koko impano urumva ko ni ibintu biri mu muryango nkuko atubwiye mihigo shushu ni onkre wawe. Yego. Ano mu muryango wankeka ko uretse wowe na mihigo harimo abandi wenda bafite impano. Barahari benshi nabashiki banje hafi ya bose. Hari gye nabo babicaye batazi ko hari nabahanzi yaririmba kumva afite ijwi kandi nawe bikamushitangaza. Wenda wanatubwira urugendo rwe rw'agakiza ko hari abantu bakumenyereye ucuranga mu maigrise. Mu bitaramo bitandukanye wenda baduhisho yagakiza kawe barakijwe rya ri papier ngewe bo mwaka ndakeka ari nko muri ngira ngo nashinze orchestra hari nari namaze nakijijwe kuko naje ndi muri ako kazi nza gusenga nakirijwe muri Shilo ariko nabanjanye mu rusengero njya gusenga numva barambwiriza numva ndafashijwe ariko mbona nubundi ndabaza ndavuga se gukizwa bishobora kumbuza impano yanjye numvishe gukizwa bitashobora kumbuza impano yanjye numva nta mpamvu yo kudakizwa baranyigisha numva ndafashijwe nakira uraje gusenga se muri aho muri Shilo oya hari urundi rusengero naje gusengamo ahantu bitaga kwa pasta Yongwe kwa Yongwe hari ya Kimisagara njyayo barambwiriza ndumva ndafashijwe numva muziki njyawe ndavuga reka mbafashe bumva mbikora neza baravuga tujye uzo dufashe nkizwa gutyo ariko ntagariho nabatirijwe naje umuntu wambatije ni pastor Oliver Murekatete ari nawe pasteri wanjye ari naho sengera okay icyo gisumaje wenda wo kuba gukizwa ukajya gusenga wari ufite abantu nyine mu banye mu buzima bundi busanzwe bwo hanze icyo gihe babyakire gute papi Bo urona abantu turi muri modu y'uyu muziki dukora wacu wo hanze ariwo bita nuza na byita bo abakristo dukunze kwitanga imiziki y'isi yego sekila merci abantu bumva ko iyo ukijijwe unakora bira bintu bagufata ukundi kuntu ariko ufite ntago bagakwiye kubifata gutyo kuko nakazi mba ndimo hari akazi no gukizwa biratandukanye rero babyumva ukundi bumva ko ari ubweskoro wagiyemo urabeshya ugira gute kuko bo kugira ngo uzamubwire ngo gusenga biva kure cyane bo bakagufata gutyo ariko mu byukuri siko kuri nakazi mba ndimo ariko soko mba ntakijijwe twavuze ko uri umuyobozi wa orchestre Imanzi ese orchestre Imanzi yatangiye ryari cyo gitekerezo cyaje gute ese niwe wabitangiye cyangwa nabandi bantu mwabanaga kenshi mwamwishyize hamwe kumva ko mwakora iyo orchestre yego fete tukiva i Burundi naratangiye kuririmba natangiye kuririmba onkla dahari ageze inaha agarutse nyine bandi twaraje tugarukana dusanga hano
atangira gukora ama repetition ashaka guhamagara ngo mu bateri ndamwihorera ramuzana none ahaye mu bateri indirimbo za zirepeti ziramunanira zimunane ndamugata ariko nge nshobora kugerageza ngiyeho yumva ndakinye aravuga ati se we bya wabitangiye ryari atavuga ni gute ndi guhangayika no mu bateri kandi mbona ubishoboye ati kuva uyu munsi ntawundi mu bateri nkeneye ni we nshoboye ni we nshaka ubwo twarakinye turakorana mu bateri atangiye ajya abona ntangiye kuzajya mu baking amukuye amuha amabakazi kuri microphone nacuranga yumva ntangiye kuririmba none abantu hano tugiye njyanye hose kujya kuririmba gucuranga hano kajya mubwira turaha muhungu ntuzamubure bas ahita mbwira ati rero byaba byiza ko ndabona tala yawe wagenda ugashinga orchestre yawe ukevoliwa naho nashyanje nkuko koko twababwiye ahangaye imbere dufite ibyuma wenda watunyurizaho nk'indirimbo imwe muzo mujya mubasha guperforminga nka orchestre yawe uretse kuba uba muri orchestre ufite n'indirimbo zawe nk'umuhanzi ku giti cyawe yego wenda watunyurizaho gato ya abadukurikiye bakaba bakurikiye wenda kanabwiraho n'uko ubuhanzi bwawe ku giti cyawe okay naririmba gusa kwanza cyangwa nakina ingoma kuko urumva kuri gucurango naririmba nta bamezisiye ni kibazo watunyuriza wenda kari agapati gato ya kundirimbo yawe ndende ukatunyurizaho no ku ngoma okay ndumva nabanza nkaririmba na kibazo okay Zaina ugiye ute Zaina kugiye nyigukunda Zaina umugabo n'inkundi nicyo ugiye gushaka wamburanye hari ibyo ubona bigasa naho ari inzozi Zaina nyikubona nahise nceshurumeza okay okay iyo ndi nibaza kudusobanura ubwayo mu kanya wenda wacuranga gato okay merci Karim. Se Papy ucuranze nk'indirimbo nka singa ariko numvise ibintu bijya bitandukanye. Ni ukuvuga ncuranze style eshatu. Eshatu. Ncuranze country, njya muri rock, njya mu gikongomani, njya no muri style ariyo bita igisope. Igisope. Yeah. Ese yandimbo zayina ni imwe mu ndirimbo zawe? Yego ni indirimbo za orchestre manzi. Ngo zayina ngo umugabo n'inkundi. Nicyo ugiye gushaka wamburanye. Okay, wenda tujye kuri orchestre Imanzi. Mbere mwarimu mwabonaga ibiraka tutajya muri ibihe twari tumazemo igihe bya COVID. Byari bimeze bite ubundi wadushow ya mbere y'ibihe twari turimo na nyuma yaho. Tutarajya muri COVID. Tutarajya muri COVID twarakoraga. Ntago nasinziraga ufite. Twabaga turi mu kazi. Turara majoro, tukajya mu event, ducuranga ubukwe. Mu anniversaire y'abantu bakoze ama anniversaire abashaka kwishima mu rugo bagatumiza orchestre Imanzi nicyo ari ishinzwe twaba dufite akazi kenshi kenshi cyane ku buryo n'umudamu wanjye angiriraga imuwe n'ufite byarageze ku rwego yaho ngiye atansigaga kubera stress ya kazi akavuga ati uyu muntu ni modoka twara ashaka kuzagwa mu muhanda kubera akazi ariko COVID imaze kuba byahise bihagarara byose
turicara ubu dukwisa amezi 8 twicaye kabisa ndumva stress na mfite zose zararangiye wafashe n'umwanya wo kuruhuka ese mbese covid hari byo yangije muri timu yanyu byarangiritse nta kazi urumva umuntu ushobora kuba wicaye nka twenda dufite ingo abana bakeneye kurya ayo mazo akeneye kwishyurwa n'abandi ni ikibazo kuba wicaye udakora mu buzima bukakaye okay ubu si uyu munsi none wenda mwiteguye gute ko tujye haragacu uko tujye gusubira mu buzima busanzwe ko kongera kwidagadura kwishima mwiteguye gute kwakira ibyo bihe ubu ngubu natwe agacu turi gukabona turi kubona ko kwezi dushobora gusubira mu kazi ariko ubu twafashe ingamba yuko kubera covid tuzashiraho ingamba za leta zo kwirinda covid dushiraho metro akenshi nkatwe twe nk'abacuranzi kuri stage twe na metro kwanze binarimo urumva nimba umupianista ari hano abarimo nka metro ahubwo nk'eshatu kuko ntago mwacura nko kuma muri kubyina twege deja metro yo twa turayimenyereye tuzubahiriza twisiga twoga ama sanitizer dushiramo metro ni ingamba dufite buri muntu wese aziko atazongera kuzana tugomba kubahiriza amategeko ya leta. So rero nkuko twavuze ko uri umu bateri w'umuhanga uri numwe mu bantu bagiye muri Rwanda Day. Ndumva ari nawe mu bateri wa mbere wagiye muri Rwanda Day. Ese Papy watoranyijwe gute? Ese bakikugeza igitekerezo ko ari wowe ugiye kujya muri Rwanda Day na Perezida wa Repubulika wabyakiriye gute icyo gihe? Naratunguwe cyane. Naratunguwe urumva ikintu nimba impano yari ndimo ntazi ko nyifite. Nkayaplika nkagera ku rwego nkumva barambwiye ati ngo ni wowe ujya gucurangira amasamba ni wowe ujya gucurangira King James ni wowe ujya gucurangira Migo François Shusho urumva nabaye nange nkugwa mu muhanda numva ni ibintu naratunguwe kwa nari ndi hano mu Rwanda mu minsi biri mbona ndi mu Bwongereza utarigize ubitekereza urumva ni ikintu gitunguranye ufite okay nari naravuye Burundi ntangira ku aplika ya mpano yanjye ariko mu gihe gitoya shusha arambwira ati impano yawe uteye ubwoba urumbatera uteye ubwoba uraririmba bimeze gutya aravuga ati ngo tugomba kugenda ati tujya he rero ati se bimeze gute mbo nge nabonye muri ministeri bo bamamagaye bona telefone baramamagaye ati turagushaka ese bimeze bite ko nzi ko nta contact ngirana n'umuntu bimeze bitewe ngwino tuba turaje ati turashaka uherekeza abantu murajya gususurutsa abanyarwanda ndavuga ati muri iki gihugu umuntu nkanje ndajya gucuranga Rwanda Day abantu bacuranze muziki mbere yanjye ntaranabaho banarenze bacuranga ndeba nkunama nkavuga ati ndavuga ni bwabo n'ubw'Imana burya Imana ntakidakora ikwa gukizwa Imana ikugenda imbere ikagutambutsa ha abantu badakwiye gutambuka ukabona urahatambutse ni ibintu ntago naravuze gusina Imana ntago ari ingufu zanjye cyangwa ubundi buhanga bwanjye ariko nanjye naragenda bakonveka ndacuranga ku buryo ministre uri ya yari ni mushiki wabo yari Rose aravuga ati uyu mwana bigenze umwana uri gucuranga ingoma kanaririmba abantu bakabyina gutya bimeze bite bakana bashushara ababwira ati murabona sasa sinababwiye ko uyu muntu ashobora kutu ufite sinamukojeje nange isoni nakoze ubwabaga nange barabyina barishima ariko na ndi Manchester nta navuze ntago bishoboka ibi bintu ntago yigeze ugira izo nzozi wenda wumve ko ikariyeri winjiyemo ko mbese uzava mu gihugu ukajya mu bindi bihugu gutyo wenda ugahora uvoyaje wigeze ubitekereza ukibitangira no ariko umushumba yarabimbwiraga umushumba yarambwiraga ati ufite Imana ikomeye cyane atufite Imana ikomeye uzagera kure hashoboka rero mbonye ibyo bintu mita mvuga ati ibintu bya bintu pastor yambwiraga ubuhanuzi burakora aho itutanga message rero ku bantu babajya babwirwa ubuhanuzi bakabifata blague bakumva ko ni bya bintu bya pastor ese ni nkihe message wabaho uyu munsi oya rwose nk'abantu dukora aka kazi ko gucuranga imiziki ya sekira idutunze no kuri hari aho bari hose bumve ko ubuhanuzi burakora kuko nge mbere yuko nge narabibwiwe narabibwiye ariko kuko nari ndi muri yosi nkabipinga nkavuga ibintu ntago bishoboka njyewe najya he ariko nyimara kugenda mfite passport ndi kuri aeroport nibwo natekereza ijambo pastor yambwiye yego
Ubuhanuzi rero burakora, ntiyakagira abantu bajya bapfa gupinga. Oya, ubuhanuzi burakora pe. Ese Papy, uyu munsi hari abantu ushobora kuba wafasha ku mpano wagiriye ubuntu, ukaba wamenya gucuranga, kuririmba. Uyu munsi hari umuntu wakwifuza kuba yabyiga. Ese wowe hari abantu ujya ufasha wenda kuba wakwigisha gucuranga cyangwa kuririmba? Yego, hari ababinsaba cyane cyane nko muri nahitaka ari nka vacances twari turimo ko abana ntibajyaga ku ishuri. Rimwe na rimwe umuntu yazaga ati nashaka kunyigishiriza umwana, nkagenda nkamwigisha. Mboneyo no kubwira abantu ko miziki ni ikintu kigwa, none biba cyane cyane ufite n'impano biba byiza cyane. Uwashobora kwiga iyo ngoma bikeneye yaza rwose tukamwigisha, birashoboka. Ukaba wabasha ariko muri orchestra yanyu nta bantu mucyakira cyangwa nawe wamarembo arafunguye? Bo muri orchestra marembo arafunguye, twe twakira talent, twakira impano. Ushobora kuza ufite impano nkabona iyo mpano sinayitakaza, nkabona sinakurekura. Ushobora gusanga uri umukobwa uririmba neza, ushobora kuririmba imbere abantu bakishima. Ushobora gusanga uri umusore uririmba indirimbo, ufite ijwi, ufite voko nziza, abantu bakishima. Iyo mpano ntabwo nayitakaza, kuko nkurikije ufite muziki ni inyanja ndende. Urebye nka wenge, icyo bita wenge zicuranga zo muri Congo, wasangaga zifite nk'abantu nka 60 ngo ni orchestra. Rero kuba twe turi abantu 8 biracyashoboka cyane. Uyu munsi hano ni abantu bakifuza ngo babona gute Imanzi, ni gute bababona ntibabasanga? Bo twebwe contact zacu hari nimero ya telefone. Na zitanga nta kibazo. Nimero ya telefone kugira ubone orchestre Imanzi wakwandika 0788442236. Yisubiramo 0788442236. Aho ngaho dukeneye kugususurutsa, ugushimisha mu rugo, wishimye, unezerewe, ufite ubukwe, ufite ama event, rwose turabasusurutsa abantu bakishima. Kuma social media wenda niba basanga kuri Instagram, hariyo mwa mufite page cyangwa YouTube channel? Ni kujya kuri YouTube ukandika Imanzi uhita wadusanga, bakabona ibikorwa magiye ibikorwa twagiye dukora. Okay. Yeah. Naho Facebook, naho no kuri Facebook, naho ni orchestra Imanzi. Yego. Na ni Instagram ntayo mu Facebook. Instagram ntago turayigira ko imisi nayo ni vubanga. Papy, reka wenda dusoze tugushimira cyane. Kubwo wahaye umwanya Shilo TV twa twaganira. Ni nk'iyi message wageneye wenda abakunzi ba orchestra Imanzi, abakunzi ba Papy, abakunzi banyu muri rusange. No kuri ikintu nababwira ko bayoboka Imana. Imana niyo ya mbere, Imana niyo byose. Imana ningejeje aha, nta mbaraga zanjye nabikoresheje, ni Imana igenda inyobora. Kuko atari Imana ntabwo nari kuba uwo ndi w'isaha, kuko nta mashuri mfite ahambaye. Ariko bumve ngo ntacyo wakora utari mu Mana. Baze begere Imana bakizwe, ntago gukizwa bibabujije kujya mu mirimo ibatunze. Baze begere Imana bakizwe, ntago bizababuza gukora. Imana ni byose. Turagushimiye cyane. Murakoze. Imana mwishye ko umugisha. Amen. N'ikindi gihe nitubifuza noneho nka orchestre Imanzi mwese nka team turiza ko tuzabona. Turi tayari, tuzaza rwose noneho ducurange bisesuye. Kuko muri bande yanjye nubwo bushe naje gutya, muri bande sincurange ingoma, ndaririmba. Yego. Okay. Munsi tuzaza na bande yose noneho tubahe byose. Murakoze. Merci. Ndabashimiye mwese twe mudukurikiye. Tubashimiye ko mutajya muhwema kubana natwe. Imana yo mwijuru ijye ibaha umugisha. Nkwibutsa ko wakora subscribe utarayikora, nkwibutsa ko wakora like, share ndetse na comment, ndetse n'ikindi gihe uwo kwifuza ko twakuzanira aho hasi muri commentaire wabishiramo, tukamuzana ukishimana nawe. Imana yo mwijuru ibaha umugisha.